tunejejwe no kongera kukwakira wowe udacikwa n'ikiganiro impamba y'ubumenyi kugira ngo ariko nawe udufashe kwakira umutumirwa turi kumwe Ngendi Barore Cleophas. Numwanya twakiramo abanditsi b'ibitabo muri uyu mwanya turi kumwe na Padiri Atanazi Komerusenge, ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Igitabo wanditse wakise l'identité d'un prêtre au cœur d'une civilisation mortifère. Umupadiri mu gihe twavuga cy'ibihe bikomeye bijyana mu rupfu, bikomeye bigana mu rupfu, ibihe bikomeye bigana mu rupfu. Ariko mbere yuko nkubaza iby'ibyo bihe, wanditse muri iki gitabo cyawe amagambo akomeye cyane ku rupapuro rwa 54. Yego. Ndagira ngo tujyaneyo rwose. Urupapuro rwa 54 ni igitabo cyanditse mu rurimi rw'igifaransa. Yego. Uravuga ngo page ya 54 hari aho ugira uti ayant prétendu à célébrer les funérailles de Dieu. Oui. L'homme ne devrait pas s'étonner qu'un monde sans présence divine soit devenu un enfer. La morale, l'amour, la liberté, la technique et la science ne sont rien sans Dieu. La toute-puissance de l'homme, c'est sa propre mort. Seule la toute-puissance de Dieu rend la vie possible et procure le véritable bonheur. Muri make mudukurikiye, Padiri aragira ati kuva umuntu yakwirukana Imana, yego, akagera naho yihimbaza agakora umunsi mukuru uko Imana yapfuye, yego, atuye umuntu ntagatangazwe no kuba ari mu isi yahindutse nk'ikuzimu. Yego. Imana yapfuye rutazima. Yego, Imana yapfuye ryari, yishwe nande, ndakuvuga iki? Murakoze cyane Barore. Ibi ni ibitekerezo abantu batekereza cyane, abo bita abafilozofe babayeho mu kinyejana cya 18 ndetse byatangiye mu kinyejana cya 17, ariko urebye intangiriro ziza neza mu kinyejana cya 16 ubwo umuntu yatangiraga gutekereza ko burya hari ubushobozi buhambaye afite, ko yagenga isi, ko yayiha umurongo Imana itabijemo. Muri kura cyangwa se mu nkubiri ibitekerezo byitwa deisme, aho umuntu avuga ati Imana irahari, nibyo koko yaraturemye, yaremye muntu, irema isi, irema n'ibiyiriho, ariko irangije irigendera ijya ukwayo mu ijuru ryayo. Ubu igisigaye nuko umuntu ashobora kwicara akagenga isi uko abyumva. Muri uko gutekereza ko Imana idahari rero, abantu bakomeje kugenda bazamura ibitekerezo bivuga ko Imana idahari, kugeza kwitwa Nietzsche, we wageze akavuga ko Imana yapfuye, ndetse ko insengero impamvu tuzibonaho imisaraba ari uko ari imva z'Imana, ko Imana itakibaho, ko abantu bakwiye gukora uko babyumva, uko bishakiye, umuntu agakura agasagamba akagera kure kuwo Nietzsche yita Sirome. Nubwo bivuga gutya ariko Imana ntabwo ishobora gupfa, turabizi neza Imana ntipfa, ni nacyo gituma iba Imana. Iyo rero niba Imana idapfa umuntu akavuga ko yapfuye, nuko aba yarayirukanye akumva yaragiye kure we nawe ari ukwe. Hanyuma rero amaze kumva ko ari ukwe, ko Imana iri ukwayo, ikiba gisigaye ni urupfu rwe bwite. Ngira ngo Papa Benedicto wa 16 wari Cardinal Ratzinger abyandika mu gitabo yise Dieu de Jésus-Christ, yakoresha akantu keza cyane, ni wavuze ari amagambo ngo la toute puissance de l'homme c'est sa propre mort, tandis que la toute puissance de Dieu c'est la vie de l'homme. Ruvuga ngo iyo umuntu ahindutse ushobora byose, urupfu rwe ruba rwaje. Hanyuma yareka Imana ikaba ushobora byose, nibwo ajya yabaho bigakunda. Natwe rero abantu bose muri rusange, usibye n'abafilozofe, mu migenzereze n'imigirire, iyo umuntu agenda ashyira kure Imana mu myanzuro afata, mu bitekerezo afite, Imana akumva idahari, nta mwanya ifite nk'uko abo ngabo babitekereza, byanze bikunze bibyara umuriro utazima. Ibyago rero turimo nibyo ngiye. Igitabo cyanyu mu by'ukuri nubwo duhereye aho ngaho kiravuga ku buzima bw'umupadiri w'umunyarwanda. Yego. Abe Jean Bosco Munyaneza. Yego. Wishwe muri jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Yego. Icanwa n'ubushyo yarashinzwe Imbaga y'Imana kuri paruwasi ya Mukarange. Yego. Niwe mu by'ukuri washaka kwandikaho. Yego. Ariko igitabo uragenda ugihera muri iyo teoloji ya Joseph Ratzinger, Papa Benedicto wa 16. Yego. Ufata n'umwanya uhagije cyane, hanyuma nawe umuvugaho uyu mupadiri. Yego. Byari bigutwaye iki kutubwira ubuhamya bwe? Burimo birumvikana, aho kutwandikira umutumba wa page 400. Yego. Ni nyinshi, nakoresha ibitabo byinshi, ariko kubera iki washatse guhera hariya hose? Impamvu nashatse guhera hariya hose kandi njya kuvuga Munyaneza, Padiri Yohani Bosco Munyaneza w'umunyarwanda,
wavukiye hariya muri paruwasi ya Rwamagana muri diyoseze ya Kibungo, ni uko ibintu byose bigira impamvu. Nta kintu kitagira impamvu. Abantu baba babizi cyangwa batabizi, babiteguye cyangwa batabiteguye, ariko ibyo tubona byose buriya bigira impamvu. N'urupfu rero rwa Padiri Jean Bosco Munyaneza narwo rufite impamvu. Rufite impamvu ku bamwishe, ariko rukagira impamvu no mu buzima bwe bwite nk'umupadiri. Nk'umupadiri yumvaga atasiga abantu bamuhungiyeho ngo avuge ngo reka nkize ubuzima bwanjye, kandi azi neza ko niba bamuhungiyeho ni intama aragiye, Imana izabimubaza. Icyo gitekerezo rero no kubikomeraho akemera n'ubuzima bwe bukabigenderamo nawe agapfa, biterwa n'uko yari padiri, kandi ubupadiri ntabwo ari ubwo twiha ku giti cyacu ngo abantu babyuka bavuge ngo ngiye kuba padiri, ubundi uhita uba we, undi aza kurambura ibiganza by'upadiri. Kuba padiri tubikomora kuri Yezu Kristo. Uwo Yezu Kristo rero natwe dufite uko tumwumva nk'abantu, buri wese akamwumva bitewe n'ibiharimo n'ubuzima bw'uko bimeze n'ibyahuye nabyo. Hari abatamwumva neza rero. Imirahero yo kuri Ratzingeri kuko ari mu bantu batwereka neza Yezu Kristo ari we, haba mbere y'uko aza ku isi, haba igihe ari ku isi, haba mu gihe ababaye agapfa akazuka, ndetse na nyuma yaho. Guhera kuri Ratzingeri naho ngaho, kugira ngo numvikanishe bwa bupadiri Jean Bosco Munyaneza yari afite, bwatumye yemera gufata kiriya cyemezo gikomeye buri wese atapfa gufata. Ubwo bupadiri bukomoka ku bupadiri, ku busaseridoti bwa Yezu Kristo, ariko Yezu Kristo nawe noneho nde, kuko abantu ntabwo bamwumva kimwe, buri wese amwumva ukwe n'undi ukwe. Hakaboneka rero Joseph Ratzingeri umutubwira neza uko yakabaye, atagombye guhengamira ku bitekerezo nk'ibyo ngibyo twahoze tuvuga by'abantu batekereza ko Imana idahari, kandi nyamara Imana ihari, ihora itureba, ihora ducungira, ari turindiye ubuzima. Mwavuze ngo Rodefi mu gice cya mbere rwose, icyo mwise la generation perfide, yego, ni ukuvuga igisekuru cy'ibirara, tukize mu mvugo ya Bibiliya ngo kibirara, ariko mugenda mugaragaza n'ikigenda gitera ubwo burara, muvugamo ibintu bigiye binyuranye. Mwavuze axiome nk'eshatu cyangwa enye. Yego. Abantu bavuga ko badakeneye Imana, abantu bavuga ko bihagije, abantu bavuga ko bashobora ubwabo kugenda bishakamo umunezero kandi bakazashyirwa bawugezeho. Yego. Axiome ya mbere mwavuze la négligence du spirituel. Yego. Kutita ku bijyanye n'ubuzima bwa roho. Ubuzima bwa roho. Yego. Muvuga ko icyo kinyejana cyangwa igisekuru mu isi cy'ibirara kinarangwa na égoïsme intrinsèque des acteurs politiques. Yego. Qui aveugle les consciences, absence de la sagesse. Yego. Orgueil. Yego. Ndetse muza no kugera ku cyo mwise la cécité morale. Yego. Ubuhumyi mu bijyanye n'ibonezabupfura. Yego. Ibyo bintu byose uyu munsi wa none, yego, bimaze ibinyejana nk'uko mubivuga, ariko na Kiliziya irahari. Yego. Uvuga muri rusange abigishwa ba Yezu Kristo barahari, abapadiri barahari, ababikira barahari, abakirisitu barahari. Yego. Kubera iki haza iyo cécité morale? Iyo cécité morale ituma abantu bagira ubuhumyi, ntibabone icyiza bakwiye gukora kandi ngo banakihambireho. Ngira ngo hano navuze umufilozofi witwa Kant we ugaragaza ko umuntu azi mu mutima we icyo agomba gukora. Ngo nk'uko inyenyeri zisesuye mu kirere, ni nako itegeko rijyanye n'ibonezabupfura riri mu mutima w'umuntu. Abantu rero bazi icyo bagomba gukora. Impamvu rero Kiliziya iba ihari ikigisha, abakristo bakaba bahari bakagerageza, ariko iyo cécité igakomeza kuza. Iyo orugeye, ndavuga ubwo ni ubwibone niba twabyita gutyo, kutareba kure, kutagira icyo bita sagesse, kutagira ikintu cyo gucenga mbere y'igihe, cyo bita vérité de la prudence, nayo nayigarutseho muri za gisome mwahoze muvuga. Biterwa n'uko umuntu yaremanywe ubwigenge n'ubwisanzure. Imana yigenga ku buryo bwuzuye kandi busesuye, ntishobora kurema umuntu utigenga. Irema umuntu wigenga, ikamuha ubwenge, ikamuha ubushishozi, ikamusaba kubukoresha kugira ngo abe umuntu wuzuye. Umuntu Imana yagize ikamufata ngo sinshaka kunyura hariya, nyura hariya, akora ibi nakuriya nakuriya, ntabwo aba ari umuntu wuzuye. Imana yuzuye ifite ubwisanzure bwuzuye, yijya kurema irema n'umuntu ufite ubwisanzure, hanyuma ikavuga ngo iki ni cyiza ntugikore, iki ni kibi ntugikore. Noneho umuntu muri bwa bwisanzure afite no muri bwa bwigenge atakumva ibyo Yezu Kristo amubwira, kuko Yezu Kristo niwe uduhishura Imana ku buryo bwuzuye. Ya Mana itagaragara,
iri mu ijuru dukunda twubaha dutinya, iyo dushaka kuyimenya neza icyo yifuza n'icyo ishaka turebera kuri Yezu Kristo, kuko yabaye umuntu ufatika uboneka, abantu baramubona. Kumureberaho rero bidufasha kumenya uko dukoresha bwa bwisanzure Imana yaduhaye. Padiri, mu gitabo cyanyu hari aho mwanditse muravuga ngo ntawe ukina abapadiri ariko nta n'ukinisha ubupadiri. Niko bimeze, ntawe ukina abapadiri ariko nta n'ubapadiri akina. Yego. Aha, ubwo murashaka kuvuga iki rero? Icyo nshaka kuvuga duhuje nuko mushaka kutubwira uriya mupadiri Yohani Bosco. Duhuje nuko dushaka kuvuga Padiri Yohani Bosco Munyaneza. Icyo nshaka kuvuga nuko padiri, abapadiri kubera ahamagawe n'Imana kandi akaba ahamagara ibintu bikomeye, inshingano zikomeye mu bantu. Ntabwo rero umuntu abyuka ngo avuye ngo ngiye kuba padiri uko abyumva nuko abishaka, kuko n'inshingano azuzuza ntabwo ari ze bwite, ni Imana izimuha. Iyo ugiyemo rero ukina byarangira udakoze icyo wagombaga gukora. Ugomba kwifataho, nanjye uvuga ngo ni ukwifataho seriye, kubiha uburemere bwabyo, ukumva ko ari inshingano zikomeye, ukwitegura no kuzuzuza. Hanyuma kandi ku rundi ruhande kuvuga ngo ntawe uba padiri akina, iyo ni imvugo nshaka kwerekeza ku bareba padiri. Padiri abantu bafite uko bamwumva no bamwakira muri sosiyete, bakagira ibyo bamwifuzaho, rimwe na rimwe ndetse bakayifata nk'ibintu bya hano ku isi gusa, ibintu byo mu buzima busanzwe. Baba batekereza rero ko yaba yagiyemo akina. Ntabwo ari byo, ni ukumenya icyo padiri yagiye gukora, ahubwo ukamumenya, kumusabira icyo ngicyo no kumworohereza no kumufasha kugira ngo izo nshingano zikomeye afite ku bantu benshi zibashe kugerwaho neza nk'uko Imana ibyifuza. Ni ukuvuga ngo rero iyo mbyandika gutyo mba mvuga padiri ku giti cye, hanyuma mvuga noneho n'abantu muri rusange uko bagomba kwakira ubupadiri, kuko usanga akenshi abantu ubupadiri batabwumva neza, bityo ntibanabwakire neza, ntibamenye icyo basaba padiri n'icyo batamusaba, inshingano ze n'izitarize, hanyuma ugasanga ntabwo bamenye uko bamwitwaraho kandi nyamara yajyaga kubafasha ku buryo bukomeye. Kuki gutinda cyane kuri Le Jésus de Nazareth cya Joseph Ratzinger muri iki gitabo cyawe? Jésus de Nazareth ni igitabo natinze, ubundi ni igitabo yanditse kirimo ibice bitatu. Igice cya mbere avuga kuri Yezu Kristo mu bwana bwe, uko amavanjiri amutubwira, hanyuma akavuga Yezu Kristo mu butumwa, hanyuma akavuga Yezu Kristo mu rupfu n'izuka bye. Ni ibitabo bitatu byose hamwe byitwa Jésus de Nazareth, Yezu w'i Nazareth. Kubera iki rero? Iki gitabo ni igitabo Joseph Ratzinger yanditse kugira ngo asubize abateolojiye, bo n'abagerageza gucengera ibijyanye n'iyobokamana, imenyamana, bumva Yezu Kristo ku buryo bucagase, ntibamwumva wese uko ari. Yashatse kubasubiza rero abereka ko Yezu Kristo w'i Nazareti yabayeho ku buryo bugaragara, ndetse uko ivanjiri zimutubwira, uko amavanjiri arane bamutubwira ku buryo bwuzuye, kandi bakatwereka amateka ye nk'umuntu. Kuko abateolojiye yashaka gusubiza bageraho bakavuga ngo ibyanditswe mu mavanjiri, ibyinshi muri byo intumwa zimaze kubona yazutse, zimukunze, zaragiye ziricara zandika ibintu bikurikije ukwemera kwabo zari zifite, ariko bidahuye neza n'ibyabaye, ku buryo bashaka kubwira bati Yezu Kristo kiriya gitangaza bavuga ntabwo yagikoze, hari abavuga yagiye ntabwo yahagiye, bati ntawamenya. Bagasesengura bakabishyiramo icyo bita rationalisme peda, uvuga ngo gukabya kugira ibitekerezo byishongora ku bijyanye n'iby'Imana duhishuriye muri Bibiliya, bakavuga bati biriya ntibyabaye. We yashaka kubereka neza ko Yezu w'i Nazareti yabayeho nk'umuntu, naho ahera agaragaza ibikorwa yakoze birimo n'ibijyanye n'isakamento ry'ubupadiri, igihe avuze ati uyu ni umubiri wanjye ubatangiwe, aya ni amaraso yanjye abamenewe, ko ibyo ari ibintu byabayeho ku buryo bufatika kandi ushobora kureba n'itariki n'umunsi byabereyeho ukabimenya. Niyo mpamvu rero nahera aho ngaho kugira ngo ngaragaze Yezu wuzuye, nkuko Ratzinger amugaragaza no Yezu wuzuye mu mateka ye wabaye hano ku isi, utwereka icyo tugomba gukora kugira ngo ntunze kubona aho mpera mvuga ubusaserdoti ku buryo bwuzuye. Nabonyemo ibintu byinshi, hari quelques citations bimwe mu byagiye bivugwa na padiri akiriho Jean Bosco Munyaneza, hari n'ibyo wagerageje kwegeranya n'ubuhamya yagiye atangwaho n'abandi. Kuri wowe niki navuga cyaguteye gufata umwanya uhagije ugashakisha za teoloji, amateka n'ibindi, ariko washakaga kuvuga iki kuri we? Icyo nashaka kuvuga kuri Padiri Jean Bosco Munyaneza njya gukora ubu bushakashatsi, nashaka kwereka sosiyete turimo umupadiri ukenewe muri bihe turimo bikomeye, aho ndetse twumva bamwe bageraho kuvuga ko Imana itakiriho. Hari ababivuga ku
ku munwa bakabyandika, ariko hari n'ababivuga mu buryo bw'imigenzereze n'imikorere yabo. Ukabona umuntu uko akora, ibyo atekereza, imyanzuro afata, uko agenza, ukabona akora nkaho nta kizamubaza ibyo akora. Hanyuma rero muri icyo gihe gikomeye gutyo, hakenewe umuntu ubwira abantu ko Imana ihari, ntabivuge mu magambo gusa, akabivuga no mu bikorwa, no mu buzima bwe bwite bukavuga ko Imana ihari. Wabona umuntu ugenda rero akavuga tura n'umuntu w'Imana. Ngira ngo ni ibintu dukunda gukoresha no mu Kinyarwanda, uvuga ngo nta gasozi kabura Imana y'u Rwanda. Ni ukuvuga ko umuntu aba ari intangarugero, aba ari umuntu muzima, aba ari umuntu wareberaho, wagira icyitegererezo. Nshaka rero kugaragaza umupadiri nk'umwa wundi ukwiye kuvuga Imana, ya Mana atari Imana muri rusange tutazi niyo ariyo, Imana ya Yezu Kristo, ya Mana itubwira ngo narabaremye nabashyizeho, ariko mugomba kugenza gutya na gutya kugira ngo muzagire mu ngoma y'ijuru. Padiri rero ni ushinzwe kuvuga ibyo ngibyo kurusha abandi. Hanyuma rero umupadiri ugomba kuvuga ibyo ngibyo kurusha abandi, ntabwo ari umupadiri waza nk'uko twazi tubivuga ngo ukina cyangwa ugira gute, ugomba kuza yiyemeje, yumva uburemere bw'ibyo ahamagariwe byagiye gukora. Padiri Jean Bosco Munyaneza ari uko yabibayemo n'uko yabigenzemo, mbona yatubera urugero, haba kuri twebwe abapadiri, ariko ndetse n'abantu bose muri rusange bakamenya padiri wari, kuko hari igihe wumva padiri ukumva ari nk'umuntu w'umukire, umuntu wize cyane, umuntu uvuga rikijyana, umucuruzi muri karitsiye akabona padiri ari umukiriya wa mbere, umuntu uri hari ukora imirimo ye runaka kumva ari umufatanyabikorwa afite hafi ye, ubundi padiri akagarukira aho ngaho gusa. Uwo muntu umutekereza atyo nibyo yiremyemo cyangwa n'ibyo abona? Umuntu umutekereza gutyo biterwa nuko nta bumenyi afite buhagije, none yahera kuri bike yabonye agahita afata umwanzuro, cyangwa binatewe naho aho ahengamiye. Kuko nahoze mvuga ko Imana ushobora kuyihakana ubyandika ubivuga, ariko ushobora no kubihakana mu migenzereze. Akaba ari nk'umuntu wikunda uri hariya, wumva icyo akeneye ari ukubaho neza kuri iyi si bikarangira aho ngaho. Uwo muntu akaba akeneye yenda nk'amafaranga, uwo muntu akaba akeneye ubukire, akeneye ibingibi. Yabona padiri hariya akumva aricyo agomba kujya kumusaba, ndetse na patiri na padiri gusa n'abandi bose abonye, uwo abonye wese akamutura cya kibazo cye, kimwe kimuraje, kimwe gituma atasinzira, kimwe gituma arara atagoheka, akumva ibyo agomba kuvuga. Ni ukuvuga ngo rero abatekereza buri gihe ahereye ku bwikunde bwe. Utubwira amateka ye. Yego. Uko yagiye mu iseminari nkuru bakamwirukana, yego, ajya kureba Musenyeri Sibomana Joseph. Yego. Ngo aramubaza ati ariko ubundi ukunda iki wakantuwe? Gutyo. Niko wabyanditse. Niko bahamya babimbwiye. Niko babikubwiye. Ati nkunda Imana na football. Ariko aza kuvuga mu bihe ngira ngo bitari byiza, bitari byoroshye, iriya civilisation mortifère ngira ngo si yo mu gihe cya jenoside gusa, irakomeza. Ku rupapuro rw'ijana 94 waranditse uravuga ngo en mars 1994 en visite à son confrère l'abbé Viateur Bizimana de la paroisse de Bare, Yego, il lui aurait dit ceci: igihe turimo ni igihe cy'imbwa, uzaba ari umugabo ntabwo azagikira. Yego. Wakoresheje conditionnel ngo yaba yaramubwiye. Yego. Vous semblez douter? Ndashidikanya. Ndasa nk'uduta, nk'ujijinganya ko yaba yarabivuze. N'uburyo bwo kwandika, kuko ikintu utaruhagazeho gutya ukakibwirwa n'undi muntu utafasha amajwi, utagize gute, ukabaza umuhamya akakubwira ati iki ngiki cyagenze gutya, cyagenze gutya, ntabwo uhita uvuga ngo yaramubwiye 100%. Mu buryo bw'imyandikire utanga ubwo butumwa, ariko ushyiramo agateganyo, kuko ubwo byasaba kujya kugenzura, kuko n'ubushakashatsi nanjye uvuga ngo depend of scientifique busaba rigeri. Umwarimu wari unyobeye mu bushakashatsi ashobora kumbaza ati se wari uhari kubyemezo, wari ubihagazeho neza, n'ibindi birimo byose uko nayo mbihagazeho, ariko hari aho bisaba ko umuntu akoresha uburyo bwo gusa nk'ushidikanya, kugira ngo utavuga ibintu nk'aho wari uhahagaze uwo munsi, ariko ukabivuga kuko message yo uburemere bwayo buba buhari kandi bukenewe. Urupapuro rwa 337 padiri waranditse ngo un prêtre doit être à la fois grand et petit. Oui. Grand et petit. Umupadiri agomba kuba icyarimwe igihangange ariko no guca bugufi. Akanacisha bugufi. Une source de sanctification et un pécheur pardonné qui ne s'abaisse pas devant les puissants, mais qui se courbe devant les pauvres.
qui ne s'abaisse pas devant les puissants. Oui. Padiri ni umuntu ukomeye ariko unacishije makeya yoroheje, utubika umutwe ngo yubike amaso imbere y'abakomeye, yego, ariko uca bugufi kugira ngo azamure umukene. yego, mpuriza iyi nteruro n'ubuzima bwa Padiri Jean Bosco Munyaneza. Birumvikana. Qui ne s'abaisse pas devant les puissants. Yego. Padiri Jean Bosco Munyaneza ntabwo yageze imbere y'abantu bakomeye bafite n'intwaro, bafite n'ubukana, baje no kumwica ngo yubike umutwe. Yahagaze yemye arababwira ati aba bantu ntabwo mubakoraho. Bamuga ngo wowe hunga tukujyana Kibungo, ureke, bavuga ngo ureke izi nyenzi, wowe uri umuhutu nta kibazo tukujyana. Bango niba mushaka kunkiza koko nimukize n'imbaga yose. Ni ukuvuga ngo rero ni umuntu uhagarara akema imbere y'umuntu ukomeye. Aho yaremye. Aho yaremye rwose. Noneho umuntu uca bugufi noneho imbere y'aboroheje, kwa kundi abantu baje, ababyeyi, abana, abasaza, abakuze, bakamuhungiraho, agasohoka mu cyumba cye, akabacumbikiramo, abandi bakajya mu kiliziya, akafata stock ibyari birimo akabibagaburira, hanyuma we akajya ku irondo hamwe n'abandi n'izindi mpunzi. Icyo gihe rero aba yaciye bugufi. Ngira ngo haro navuze mu gitabo ibijyanye n'uko intumwa ya Yezu Kristo, umupadiri nuca bugufi akoza ibirenge kuko Yezu Kristo yogeje ibirenge by'abigishwa be. Nawe rero yari yaciye bugufi imbere y'abababaye, imbere y'abafite ibibazo, imbere y'abagowe, imbere y'abagiye kwicwa barengana. Turi mu gihe Padiri abantu bavuga ngo nubura ubwenge nzakureka, bakabisoma muri Bibiliya. Mu gitabo cyanyu mumuvugaho hari aho mwavuze ko abantu baje kumusaba gusomera misa. Yego. Gusoma misa ngo yo gusabira umuntu w'umunyapolitike wari witabye Imana, sinshaka kuvuga impamvu zabyo. Yego. Hanyuma ngo baramwandikira abantu 21 baramubwira ngo turashaka ko usoma misa, ariko ntituzayibonemo umututsi hamwe n'iranyenzi y'umupadiri mukorana. Yego. Bavugaga mugenzi we. Urwandiko ngo barucisha munsi ya biro ye. Yego. Bukeye ngo baza no kumubaza batese ubutumwa bwacu waba wabubonye Padiri? Yego. Padiri ati nabubonye, ariko iyo misa ntibaho. Yego. Iyo misa ntibaho. Hanyuma ku cyumweru cyakurikiyeho niko mu gitabo cyanyu muvuga. Niko biri. Yego. Ari mu misa nahageze ni ku 192 sur une liste de 21 personnes qui avaient signé cette lettre. Oui. Un certain Ngabonzima, le chef d'Interahamwe de Kayonza, était numéro 1. Le jour suivant, vendredi le 22 octobre 1993, Ngabonzima se rend à la paroisse dans la matinée pour trouver la réponse à l'ignoble demande. L'abbé Jean Bosco lui refuse catégoriquement et lui explique que la messe est essentiellement pour tout le monde. Pendant la messe du dimanche suivant, avant la bénédiction finale, l'abbé Jean Bosco prend un moment suffisant pour lire en entier le contenu de cette lettre ainsi que la liste de ses signataires. Abayisinye. Mu misa yakurikiyeho ku cyumweru afata umwanya asomera abari mu misa urutonde rw'abantu bamwandikiye ngo uzasome misa ariko itarimo abatutsi, ndetse n'aba mupadiri mugenzi w'umututsi ntituzahamubone. Uyu munsi à la lumière bene umuntu avuze ati ese byari ngombwa ko abahakanira akanabisomera aho ngaho, kuri mwebwe message irimo aho ni iyihe? Message irimo mbere na mbere nuko ni umupadiri uri mu murongo wa kiliziya, uko kiliziya iteganya inyandiko zayo, uko tugomba kugenza misa. Ko misa ni igikorwa, ntabwo ari igikorwa gusa kijyana na roho, ni n'igikorwa nanjye uvuga ngo juridique, kugiza amategeko. Itegeko rivuga ngo batangira misa bate, ninde wumva misa? Itegeko rikavuga ngo bahabanza iki hagakurikiraho iki, hasoza iki. Buriya misa ifite amategeko yayo, kano zayo zigenga. Nk'umupadiri rero uzi neza icyo misa, uko misa iteganywa n'amategeko ya kiliziya, misa ni y'abantu bose. Icyo niko duruwa kano ibiteganya, amategeko ya kiliziya niko abiteganya. Ni ukuvuga ngo ahari mu murongo wa kiliziya birahagije, ni byiza. Yashoboraga rero kurekera aho ngaho, cyane cyane ko yari azi ibihe turimo, abantu bari muri icyo gihe, ukuntu harimo amahane, yabonaga nabo bari baje icyo bari bashaka,
ni umuntu ntabwo yari ikimanuka ngo abe atazi uko sosiyete yari imeze muri icyo gihe. Kuba yararenzeho rero agafata umwanya akabivuga mu misa, kuri jyewe nicyo gisobanuro gikomeye. Kubahiriza itegeko nibyo nyine ni byiza, ariko burya aba ari intangiriro. Ariko no gufata no kugira ubwo butwara agafata umwanya akavuga ngo ibi ngibi ntabwo bikwiye, ni kwa kundi kutubika umutwe imbere y'abakomeye. Ibi ntabwo bikwiye, naba mubirinde, mwebwe mugomba kumenya ibi n'ibi, mwebwe bakirisitu mubane neza, mukundane, ntimujye muri politike, ntimujye mu moko. Ibyo ngibyo ntaho bihuriye n'ivanjiri. Akabivuga gutyo, azi neza ababwira, azi neza igihugu arimo ko cyakimeze icyo gihe, ni ukuvuga ngo ni ubutwari bukomeye. Nacyo kigaragaza ko ibyamubayeho ku 12 apfa ntabwo byatunguranye, kuko hari umuntu ugira ubutwari ariko nanjye uvuga ngo bumutunguye, ibintu bikamugwirira agahita apfa gutyo. Nabyo bifite uko bifatwa, ariko we ni umuntu kuvuga ngo muri we bigaragaza ko hari hashize igihe, cyangwa se muri we mu buzima bwe akunda ukuri akanga ikinyoma, kandi ntagarukira aho ngaho n'ikinyoma akakivuga uko kiri, akacyamagana, akabwira abantu icyiza bakwiye gukurikiza. Ure ni wa mupadiri ukenewe ubwira abantu ati iki kirakwiye, iki ntigikwiye, cyane cyane iyo ubuzima bw'abantu buri mu kaga. Umuvugaho ukavuga ngo aragira intama zanjye, yabyumvise kuba ko harimo no kubabarana nazo cyangwa kubabara ku bwazo. Yego. Ariko ujya gusoza uravuga ngo isi ya none. Yego. Ikiganiro tugira hano muri RBA muri Radio Rwanda cyitwa isi ya none, uravuga ngo ikeneye bene aba bantu barenze kuvuga ngo twebwe l'ONU exclusif. Yego. Aho kuba l'ONU engloba. Ubwo turi bubyumve duti? No kuvuga ngo iyo umuntu ari umukirisitu, icyo ubukristo ubundi butuzanira gikomeye, turenga imipaka. Dukunda kubibona no mu mavanjiri bavuga ngo Yezu ngo ava muri Galileya ngo ajya mu duce ngo ahitwa Tiri, Sidoni, ngo haza umunyasamariya abantu. Donc Yezu Kristo atwisha kurenga imbibi, akarenga imbibi za Palestina, za Israeli nk'igihugu cye n'umuco we n'iyobokamana ryabo, akajya hanze icyo gihugu. Bigaragaza ko yiza avanaho imbibi mu bantu, adushyira hamwe. Donc icyo yita nous exclusif ni ngo twebwe turaba ngaba, aba nabo ni bariye. Twe turaba Yahudi, aba n'abagereki. Twe turabaha ngaha, aba n'abahariye. Twe turabahutu, bara n'abatutsi. Twe turabatutsi, aba n'abahutu. Izo nous zimeze gutyo nizo bita nous exclusiviste. Kuvuga ngo twe turaba ngaba bari Yahuye, twe turaba ngaba bari Yahuye. Yezu rero adufasha kurenga izo mbibi. Ni umurage w'ivanjiri, ni umurage w'ubukirisitu, kugeza no kuri Pawulo Mutagatifu bavuga ngo ntihakira umuyahudi, ntihakira umugereki, twese twabaye umwe muri Kristo, twuhiwe na Roho umwe. Niba rero twese twaruhiwe na Roho umwe, turi umwe muri Kristo. Iyo umuntu atangiye kuvuga ngo bariya haba hajemo ibibazo by'inyungu ku giti. Igisubizo ufite kuri la crise de Dieu, hari ikintu bise ngo la crise de Dieu, sinawe ubivuga, urabikura muri cya gitabo cya Joseph Ratzinger. Iyi crise irahari. Yego. Sinzi niba hari abantu bari muri bya birori wisi byo kwishimira ko Imana bayirukanye, ariko ngira ngo niho wahereye uvuga ngo la civilisation mortifère. Yego. Umuti urahari. Murakoze. Umuti urahari. Umuti nta wundi ni ukugaruka ku Mana. Tutarubaka isi iri mu Imana, ubundi Imana ibisanzwe ihari. Tutarumva ko turi imbere y'Imana, ngo Imana ibanzirize ibyo dukora, ibiherekeze, inabisoze, ntabwo dushobora kugira amahoro. Ariko umuntu wamaze kuvumbura ibanga ry'uko Imana mu buzima bwe ari yibanza mbere y'ibindi byose, mbere y'abandi bose, akumva ko Imana ari yibanza, akumva ko ibyo akora byose Imana ihari mubaza ngo iki ngiki wagikoze ute. Niyo mpamvu tuvuga ngo muri Yezu Kristo ni Imana turi kumwe, Dieu Emmanuel, Imana iri kumwe natwe, Imana iri kumwe natwe igihe cyose. Ntitwumve ko twayihunze cyangwa twashyize ku ruhande, Imana ikaba ihari. Najya kugenda avuga ngo ese Imana nayibwiye, ese iki ngiye gukora Imana nimbaza raporo, iraba raporo imeze neza. Bariya bavuze ko irete unitire batayikeneye, barabavuga kuri irete unitire ko Imana batayikeneye, byanze bikunze barayikenera. Kuko nk'uwo mu filozofe ndanagarutseho ari Nietzsche uhakana Imana, hari n'abandi nk'uwitwa Jean Paul Sartre. Hari uwitwa Jean Paul Sartre, we ni n'uwavuba cyane, ni Umufaransa, bavuga ko yitabye Imana ku wa mbere wa Pasika muri 80. Bavuga ko ntabwo ari ukuvuga, no mu nyandiko ze bigaragaza nyine ko ahakana Imana. Ariko aho basanze aryamye yitabye Imana mu bitaro aho yivurizaga, basanze yarapfumbase ishapure.
noneho si n'Imana gusa ahubwo n'ishapure na Bikira Mariya aramwemera. Ni ukuvuga ngo hari ibintu abantu bashimishwa no kuvuga, ariko bagera mu buzima bufatika icyo isi twereka nk'abantu bakamenya ko bibeshye. Ni ukuvuga ngo rero bariya ntabwo bashobora kuturangaza ngo tubatindeho tugere tutiburanye ne koko wamugani Yesu ibyo bavuga si byo, ntabwo ari byo, kuko nabo ubwabo muri we iyo ahakana Imana no kuyihakana ubwawe ni ukuyemeza. Uwo wamaze kuvuga ijambo Imana, abavuze padiri, turagana ku musozo. Wenda uraza no kutubwira kuri wowe n'icyo wafata ko kigaragaza ko uyu muntu yakumvise neza wasoma iki gitabo, nuko yaba yasigaranye iki, ariko reka kijyanishe n'iki cyo kuvuga ngo usubiza icyo abavuga ko ubutumwa bwatsinzwe kubera jenoside yabaye n'ibindi byago biriho hirya no hino kandi mu bihugu a majorité chrétien. Ikintu mbasubiza, ntabwo ubutumwa bushobora gutsindwa ari ubw'Imana. Byanze bikunze haba hari umwe cyangwa babiri, kandi abo ngabo buri gihe Imana ishobora kubaheraho igakomeza ingoma yayo. Nk'ubu ngubu uyu Jean Bosco Munyaneza turamubonye, turamuvuze, arahari, ariko ugiye hirya no hino ugakurikira wasanga abandi bapadiri benshi, hari n'amazina amwe agenda agaruka, hari abakristu benshi batari abapadiri, hari ababikira benshi, hari abafurere benshi, hari abantu bagiye bagira bakora ibintu kuba ubundi ubutumwa gihumeka ubuzima bugashoboka, nuko uburyo ubutumwa bw'Imana buba bugishoboka kandi buba butatsinzwe. Gusa ikibi kubera ko kiyamamaza cyane nicyo kigaragara, ariko iyo abantu tugihumeka gutya tukabyuka tukagenda tukongera tukajya mu kiliziya tukajya mu rusengero tugasenga, byanze bikunze Imana ntabwo iba yatsinzwe. Umuntu ku giti cye aratsindwa, ariko Imana ntabwo ishobora gutsindwa. Uwagize ibyago rero akabona ibibi bimubayeho akavuga ati birarangiye, icyo namubwira ni ukumukomeza ko Imana buri gihe hari, Imana ntabwo ipfa, kandi nasubiza inyuma mu mateka ye azagenda abibona. Buri gihe Imana tuyibona mu mateka, mu byo twarenze, mu byari bitugoye, ntibidutera kuvuga ngo Imana yari yagiye haguta ngo kuba mbisimbutse ni uko Imana ihari. Uwumva rero avuga ngo ubutumwa bwaratsinzwe yaba agiye kure cyane, kugarukira hafi ukabona ko ibyiza bigishoboka, abantu beza baracyariho. Mu munota umwe hari n'uwigeze kwandika ngo abantu b'Imana bagiye hehe. Mu munota umwe umuntu azaba yakumvise neza nasigarana iki? Mu munota umwe umuntu azaba yumvise neza namenya ko padiri ari umuntu ubereyeho abandi, kubera ko akurikiye Kristo, umusaserdoti mukuru waje abereyeho abantu bose. Hanyuma urugero rufatika rukaba ruhari, urwo twafata ni Munyaneza Jean Bosco. Hanyuma kandi ikindi azafata nuko ibyo abantu bashobora gukora byose biva bikagera bitabanjijwe n'Imana, ngo berekezwe n'Imana kandi be n'umusozo. Imana ari ibisoza, ari ibiha gahunda, byanze bikunze isi izahora mu bibazo. Igikomeye ni ukuvuga ngo ese njye uruhare rwanjye n'uruhe muri ibyo, kuruta kureba ngo dore abandi, dore bari uko babibayemo, dore uko babigenje, dore ababyica, dore abikora neza. Ntitube nk'abantu bari gufana umupira turi hanze, ahubwo natwe tukaba nk'abakinnyi barimo. Ngo ngiye kugira ngo isi ibe nziza, ni ku ruhe rugero ngezaho mberaho abandi. Iki gitabo kiboneka he? Iki gitabo kiboneka mu nzu zicuruza ibitabo zo bita librairie, muri librairie Caritas mu mujyi wa Kigali. Kiboneka kuri librairie Promari na librairie La Lumière zo kuri Paroisse Umuryango Mutagatifu kuri Sainte Famille. Kikaboneka mu marembo kuri librairie yitwa Sainte Rita iri mu marembo ya Paroisse Regina Pacis. Hanyuma kikaboneka no mu madiocese, mu masekretariat y'amadiyoseze wakibonayo. Ubwo urumvikane cyangwa kirahari. Urakoze cyane. Reka dusoreze kuri iri jambo wanditse, uravuga ngo tout courant de pensée qui s'oppose aux valeurs évangéliques devient mortifère et contient les germes de sa propre destruction. Dusoje dushimira Padiri Komerusenge Atanaze, gitabo mwumvise aho cyaboneka. Reka rero dusoze ikiganiro Impamba y'Ubumenyi twizera ko muri iyi mpamba wakuyemo ibyawe. Mugire ibihe byiza.